Ndongenda basuhuje bakunzi ba YouTube channel ntuyo biyoboka Yesu 2023. Mwaramutse. Ye mwumva kuri mikoro nitwa Steven. Kuri ku murongo ndi kumwe na wa muhanuzi wanyu mukunda cyane. Mugenda mwandikira ama message y'ubutumwa Imana igende muha. Mumuha courage ati komeza. Komerezaho uwo niwe turi kumwe ku murongo, reka tumwakire atangira asuhuza bashyashya, noneho akurikizeho gusenga, noneho akomerezeho n'ibyo Imana yamushyizemo ngo abigaburire abisi bose. Jacques Rode, umwanya ni uwawe. Abatuye isi ndabaramukije cyane, nibakomere cyane. Abatuye muri Kongo nibakomere, Burundi nibakomere, Aziya nibakomere, abatuye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hagati nabo nibakomere cyane. Ndabashuhuje, Yesu nashimwe cyane kandi nahimbazwe. Kadusenge, Imana yo mu ijuru niyo yo kwera, niyo y'icyubahiro, kandi Imana yacu irashoboye nta kinanira. Nyagasani Data twese wo mu ijuru, dore Imana ishobora byose, najya kunanira rero duhometse umwuka w'abazima, dore abandi bageze ahacecekirwa, ariko twese waturingiye muri iri joro, nabyo ndagushimiye izina ryawe n'ibibaho. Mana, iminsi tumaze, Mana urayizi kandi urayisobanukiwe, niyo tuzarangiza nayo, urayizi kandi urayisobanukiwe. Hari abatubanjirije, Uwiteka Nyagasani Imana yageze ahacecekirwa, ariko twese waraturinze, nabyo ndagushimiye izina ryawe n'ibibaho. Uwiteka Nyagasani Imana, asengeye buri muntu wese uzumva ubutumwa, kandi Data twese wo mu ijuru, Mana akabasha gukiranuka mu mutima we, akava mu byo arimo. Uwiteka Nyagasani Imana akakwizera, akakwizera mu mutima we, nacyo Uwiteka Nyagasani Data twese wo mu ijuru, Mana akora Imana nacyo kunamya rero guhindura n'ukwawe. Ubwo turabona rero nako tubasha guhindura, ko n'Imana wahindura umuntu wese, yaba Uwiteka Nyagasani Imana yaba ari mu bibi, yaba ari mu byiza, nawe ugahindura n'Imana ukabyikorera, kubera ni wowe ukwira wenyine. Data twese niwe twakurika, kandi niwe tuzakorera, na yindi Mana tuzakorera. Data twese wo mu ijuru, Mana abandi bakurikira za nyabingi, bagakurikira Uwiteka Mana ibikorwa Mana byabo, ariko twebwe niwe twakurikiye, niwe duhanzeho amaso. Uwiteka Nyagasani Imana, ibyo tugiye kuvuga uze. Uwiteka Nyagasani Imana, uzubane natwe, murakoze kubana nanjye. Uwiteka Nyagasani Imana, ndagushimira izina ryawe n'ibyubaha. Data twese wo mu ijuru, Mana turi kubibahisha ku bwa Kristo Umwami wacu. Amen. Turacyari ku rugamba, ntitwari twanesha. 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 Idamararaha, idamararaha, idamararaha. Kandi turi hafi yo kwambuka Yorodani. Yewe mugabo, bidamararaha, bidamararaha. Kandi turi hafi yo kwambuka Yorodani. Yewe muririmbyi, bidamararaha, bidamararaha. Kandi turi hafi yo kwambuka Yorodani. Nawe mushumba, bidamararaha. Kandi turi hafi yo kwambuka Yorodani. Mararaha, bidamararaha. Kandi turi hafi yo kwambuka Yorodani. Uwiteka ari kumbwira ngo abantu bose bidamarara, kandi ngo turi hafi yo kwambuka Yorodani. Kandi ngo ntabwo turanesha, turacyari ku rugamba. Uwiteka akongera akambwira ngo nimbwire abatuye isi cyane, ngo nimbwire abatuye i Rwanda. Ngiragarute kandi ije ikeneye umuriro. Ngije kandi Data akaba ari kumbwira ngo iraje kandi iriyiziye. Uwiteka akambwira ngo buri muntu wese nakanguke kandi abe maso, yaba umuririmbyi, yaba umupasiteri, yaba umushumba, ngo nakanguke abe maso. Ngo idamarara rero, kandi ngo imigezi igiye kuzura cyane, kandi igiye guhinda umushyitsi. Igihugu kigiye guhindamo umushyitsi, ngo yaba muri Aziya, yaba muri Amerika, yaba muri Kongo, yaba no mu Burundi. Ngo bose ngo agiye guhinda umushyitsi ukomeye cyane. Uwiteka akamwa ngo nindangurure mvuge cyane, kandi ndangurure ngo mbwire abatuye isi, kandi bazabashe kumva imitima yabo wayerekeze ku Mana, kubera Uwiteka agiye kwiyizira. Ngo yaba ari umuntu utuye, akaba atuye hehe, yaba atuye mu kuzimu, yaba atuye ahagana he,
Uwiteka yambwiye ngo buri muntu wese nakanguke, buri muntu wese nakanguke kandi abe maso. Kandi ikambwira ngo nimbwire ngo umuntu wese wikorera ku giti cye nakanguke akurikire Uwiteka. Yaba ari umuririmbyi, ngo abahanzi benshi yabahaye impano zo kuririmba, ngo ariko ari ukugira baririmbire Uwiteka, ahubwo bari kubivangavanga bakigira mu byabo bakaririmba indirimbo zisa. Ngo si byo Imana yabatumye, yabatumye ko kuririmba indirimbo z'Imana, kuririmbira Uwiteka, kugira Uwiteka yishimire indirimbo zayo, kugira nawe abishimire uri ari Imana yo mu ijuru. Ariko ntibari kubyemera, ahubwo bakihimbira ibihangano byabo. Uwiteka ari kumwe ngo irababaye cyane, ngo nayo irururutse, ngo ije ku bahanzi b'isi kandi ije ku muhanzi w'isi. Buri muntu wese azahemba icyo yakoreye. Uwiteka akongera akambwira ngo ngaba ari abayobozi hirya no hino, ngo waba uri umuyobozi ukorera leta cyangwa wikorera ku giti cyawe. Uwiteka kumva ngo hanga amaso ngiva ku giti, ngiva ku giti kandi umukurikire, uhanga amaso mu ijuru, niwe ugufiteho ububasha. Uwiteka akambwira ngo yewe muntu ugenda hirya no hino wirukanka, ngo uri gukora za siporo kandi ngo ufite uburwayi bukomeye, ngo mbese izo siporo nizo zizakukiza. Iva ku giti, kurikire Yesu wenyine, hanga amaso Yesu, hanga amaso kuri Yesu, niwe ugufiteho ububasha umubiri wawe, ngo uko wakora siporo kose nta kintu byakumarira utabanje gukurikira Yesu. Iva ku giti rero ukurikire Imana yo mu ijuru, niyo yakuremye, yasize umwana w'umuntu, hari impamvu yagushyize kuri iyi si, yagiraga ko uyikorere ari ukugira ibikorwa, ahubwo uri kuyikore ahubwo ikakubonamo nk'umuntu w'umunyabyaha. Va mu byaha urimo, ukurikire Yesu, va ku giti. Ijambo rirambwira ngo niba Yeremiya igice cya kabiri murongo wa 23, uko wambara umwenda wawe, umwenda wawe ukaba gukeye, ariko ufate umwenda wawe wambaye, ariko ufata Yesu mu mutima. Ni ukubura iki mutamufata mu mitima yanyu, ariko mugakunda imyenda yanyu, mugakunda imyenda zanyu? Muve mu by'umurimo rero, bantu batuye isi, muve mu by'umurimo. Yesu agiye kwizira kandi agiye kuza ntaneguza. Dore ibisiga bimaze gukora amasengesho, byatangiye amasengesho muri iyi minsi bibwira Imana ngo Mana, dore Eliya twagaburira umwana wawe, umugaragu wawe, tumugaburira imitsima n'inyama, natwe tugaburira rero. Dore igihe kirageze, ibisiga Uwiteka twibwira ngo ngiye gutumira, muzatumira ibisiga by'abanyamahanga, muzatumira ibisiga hirya no hino, muzahaga kandi muvuture mwivute kandi muzahaga. Uwisiga Uwiteka bigukora amasengesho kandi Uwiteka arabibyemeye kubigaburira. Ni ukuri kimwe ngo mudakora amasengesho muri abana b'abantu, Uwiteka ni igiki mwamusabye? Uwiteka akabibaburira cyangwa akabima? Ni igiki murimo? Muve ku giti rero, mukurikire Yesu wenyine, nicyo Yesu ashaka. Yesu ashaka buri muntu wese akiranuka mu mutima. Uwiteka Yesu ashaka ko buri muntu wese amukurikira akabagirira neza. Uwiteka kama ngo nindangure mvuge cyane, ngo kandi ngo uvuge cyane cyagira icyo asiga, kandi ngo yewe bashumba yabahaye umurimo muri kuyobora inama gute, ariko ngo si mwese, ngo arabashomba babajama bakayigira mu busambanyi bwabo. Kandi ngo yewe bapasiteri yabahaye inama ngo muyobore ngo amashyari yacu, ngo ariko namwe si mwese, ngo arabakishijwe mu mitima, ngo arabo ireba ngireba aho tutareba. Muve ku giti bapasiteri, ye mwabarimu ibabasize ku midugudu, uko muri kumubira inama ni ukuhe? Mwagarukire aho mugeze, ariko namwe si mwese. Hari ab'isi bari kureba ukarebesha imitima yabo, ariko hari n'abarimu babajyamo bibereye mu byabo, bibereye mu by'isi. Nimuri gushaka amafaranga nibwo azabageza mu ijuru. Muve ku giti, muve mu byo murimo, mukurikire Yesu wenyine. Uwiteka kama ngo nimvuge cyane ndangururire, yewe bahanuzi muri guhanura, ni muri abajyama mukabyara abana badahuje basi. Yesu yambwiye ngo ndiba iby'isi muzabibona, ngo ariko iby'ijuru nabyo muzibonera. Yesu yambwiye ngo mumukiranuke, ngo ariko abahanuzi si mwese, hari abajyama si mwese, hari abakwebuye bari kugera bagasa.
gusamba hari abahanuzi bari kugenda bakanywa bakanywa badashyira za fatu bakingura za cifu za warage bakamenamo ngo ni fatu bari kunywa ngo barakijijwe kubera abakirisitu batarabona barangiza bakajya mu byo babahanura muve ku giti rero muve mu byo murimo Yesu arabareba akicecekera Yesu atamura ngo igihe azaba yamanutse yewe namwe muzamanukaho n'umuriro n'umuriro w'igishira kandi uri kwaka cyane muzabaraho muhungira muzavuga ngo Uwiteka ngo twara kuvugiraga ariko Uwiteka azajya ntiyigeze mbamenya yewe wa mugabo we va mu byo urimo yewe wa munyakigali va mu byo urimo uri kuvuga ngo mbese na rubyaro wahanze amaso mu ijuru va mu byo urimo rero uri umukire nacyo yewe n'amamodoka urayatunze ariko wabuze umwana ati gukiranuka byaratunaniye va mu byo urimo rero Yesu icyo agukeneye ni ugukiranuka wowe ufite diforome wabuze akazi va mu byo urimo va mu nzoga va mu busambanyi witoteza madamu wawe hari icyo Uwiteka yabikoreye mu rugo rucumi ryawe yaguhaye iby'inzu nziza iguha igitabo ndetse n'umuburayi wagezeyo ariko wabuze umwana va ku giti Uwiteka ni ugufite ububasha akaguhereza umwana kiranuka icyo Imana igushaka va mu byo urimo Imana yambwiye ngo Imana iri kumwe ngo nimbabwira nibutse abanyarwanda ibihe banyuzemo barabyibagiwe cyane ngo mu Rutsiro cyane cyane akarere ka Rutsiro ngo nimwibuke 94 ngo muravuga ngo ndakarangurura ngo Rutsiro yose ngo nibayitsembatsemba barimo interahamwe murabyibagiwe Uwiteka akabakingira ukuboko yemwe ba pasiteri yemwe bayobozi bayobora hirya no hino murabyibutse yemwe banyakigali kandi ngo nimbwira abanyakigali umwibukire iminkuru n'amasasa avugira mu mujyi wa Kigali murabyibagiwe ngo yararunge zuzuye ngo amamodoka atagenda ibyo byose murabyibagiwe barambwiye ngo nimuve ku giti rero muve mu byo murimo ngo mbese ibyo bintu bigarutse ibigiye kwikuba gatatu muzabihungira he barambwiye ngo nimugaruke aho mugeze rero ni Uwiteka ubavuga ngiye ngenda ababwira ndi umwana w'umuntu ariko ngenda avuga ndi umwana w'umuntu Uwiteka akarangurura akababwira ngo nimuve ku giti muve mu byo murimo muribagiwe baturarwanda muribagiwe bakunze mari muribagiwe barundi muribagiwe aziya amerika muribagiwe nimuve ku giti buri muntu wese akore kuri Uwiteka mu kiranuke Uwiteka bazakingira bayakingira umuriro uguye kumarwa Imana yarambwiye ngo nizongera kurimbuza isamasi ahubwo izabarimbuza umuriro nimukanguke rero Imana yarambwiye ngo buri muntu wese azava ku ruyenzi ngarindagira mu ruhengeri ngahuye n'abantu babiri bonyine nimuve ku giti kubona Uwiteka arababurira yatumye abahanuzi hirya no hino ariko abenshi baze kumva ngo dore igihe basengeye ngo ariko gusenga kwaho kubona ngo dore igihe basengeye ngo gukiranuka kwaho ngo nibyo bizagukiza Uwiteka akambwira ngo niwe wa muntu ndibuka 94 ndigukiza mu rwobo inzoka ikugaburira ngo mbese uyituye iki muri iyi minsi uwacecetse n'uyivugira va mu byo murimo Uwiteka akambwira ngo ngarabe ari abagabo yahamagaye hari n'abana b'abakobwa yahamagaye hari n'ababyeyi yahamagaye ngo abo bose baracecetse bigire mu busambanyi no kunywa ngo mbese kumara ijambo marira iki Imana iri kumbwira ngo niwe wa mugore ufite intimba n'agahinda ngo ufite ngo uri kubera umutware wawe ngo ariko ngo uri kumwe n'isiha ukorera amafaranga agakabura hanga amaso ku giti hanga amaso mu ijuru iva ku giti uriho aho gukiranuke ukiranukire Uwiteka Imana yo mu ijuru niyo gukwera Imana yo mu ijuru niyo gufite uwo mugambi Imana yo mu ijuru niyo yagukiza ubwo bukene hanga amaso mu ijuru rero ngo Uwiteka agiye kwirurukira Uwiteka niyo hanga amaso ku byinshi niyo wa muntu ufite imodoka ibuka mu minsi yashije ugiye kwikubita ku giti ugeze ku Ruyenzi ugeze ku Kibuye ugeze za Kigali hirya no hino ugeze za Gitarama ibuka imodoka abantu bari bagiye kuguheka Uwiteka akaho ariko uribagiwe uri kwigira muri roji ukajya hehe na hehe ariko Uwiteka ikintu agushakaho kanguka uve ku giti aho gukurikira Imana yo mu ijuru niyo yo kwera yonyine Imana ikavuga ngo nibuke abo ku Kibuye ngo mbese banyakibuye murayibuka yewe banyakibuye muribuka ngo mwakangukira hafi ngo mbese muri kubira inzara kandi inzara ikaba igikomeje kandi ngo akariho ibintu bikomeje ngo mwasenga cyane mugakurikira Uwiteka ngo mbese gusenga kwanyu ngo mbese Uwiteka akabona ngo utari kubabona gusenga
aza benshi mukajya mu rusengero rya Rohira ngo mugiye kwerekana imyambaro. Uyu munsi iyo myambaro niyo izabageza mu ijuru, uyu munsi iyo myambaro niyo izabagaburira. Uwiteka akambwira ngo nimuve ku giti rero, yewe banyakibuye, yewe muntu ufite intimba n'agahinda, nakubwira ngo humura, Uwiteka ni wowe ugufiteho umugambi wa nyuma wonyine. Nubwo uri mu gihe kuvuga ngo ubuzima bwawe burarangiye, nakubwira ngo ubuzima bwawe ntabwo bugiye kurangiriraho. Hanga amaso mu ijuru rero, ugufiteho umugambi wa nyuma. Uwiteka ni kare kumbwira kano kanya. Uwiteka akambwira ngo nindangurure cyane, ngo mvuge cyane, ngabise ndabatuye isi babanze kumva, ni wa muzungu we. Nakubwira ngo nubwo ugiye kuza amanyamahanga ukajya mu gihugu kindi gihugu natakubwiye natavuze, ariko nakubwira ko bazakwamburira, ariko n'Uwiteka kubwiye ngo bazakurinda, kandi Imana yawe niko Uwiteka akubwiye. Kanguka nawe uve ku giti, ibyo wibwira mu mutima yawe, ibyo wibwira mu mutima wawe gira bivemo, aho ukurikira Imana yo mu ijuru. Imana niyo kwera, Imana yo mu ijuru igufiteho umugambi. Niba abanyamakuru mukora ku maradiyo hirya no hino umunsi mwishingikirije mukavuga amakuru kandi mufite amacumbi, abandi ukaba basaziye mu busore, abandi bakaba bagize imyaka 35 n'abagore barashaka, ahubwo ukibwira ngo ni ubwenge bwawe. Umunsi ugiye kunyongwa uri kuzira amakuru uvuga, Uwiteka akambwira ngo uhanga amaso mu ijuru rero, Uwiteka niwe ugufiteho umugambi, bazagukiza. Ngo mbese mufite akagambane, Uwiteka ngo azabakiza n'aba atari kubabona mu mitima yanyu, ahubwo mukirirwa mwirata mu mihanda. Ngo mbese Uwiteka akambwira ngo mwiratane ingufu zanyu cyangwa mwiratane ururimi rwanyu, ngo mwibuke ko urwo rurimi muvugisha ubwanyu ngo n'Uwiteka warusizeho. Ngo mbese aje kubishyuza umwuka, ngo mbese mwamwishyura iki? Ngo nukore iki mbese mudakurikije ibyo Uwiteka ababwira? Uri muve ku giti rero, mukurikire Yesu wenyine, niwe ubafiteho umugambi wa nyuma wonyine. Ye wa mugore we, dore ukora mu biro ariko wabuze amahoro mu icumbi, nakubwira kurikira Yesu wenyine, niwe ugufiteho ububasha. Uwiteka akambwira ngo ninkubwire ngo niwe ugufiteho ububasha kiranuka. Uwiteka niwe ugufiteho ubushobozi, wabuze urubyaro ndetse n'uwo wabyaye hanze, ariko ni ikibazo. Ese n'umugabo muri kumwe naza namwemera, ariko yifuza kumuhita. Nakubwira kurikira Yesu rero, agahinda n'intimba warana agahinda ukorera amafaranga ugahimbwa, ariko ukazagendwa n'imbwa, ariko ukaba uri kumwe n'ifishi ikayajyana. Nakubwira ngo ikimana igushaka no gukiranuka rero. Ntabwo Uwiteka azakurebera mu myambaro, Uwiteka ntabwo azakurebera mu misatsi. Uwiteka akambwira ngo hanga amaso mu ijuru rero, ni Uwiteka niwe ukwera wenyine. Uwiteka akambwira ngo igiti mwishingikirijeho ngo iki kigiye kurimbuka muzahungira he? Uwiteka akambwira ngo ni muri muntu wese ndashaka ubwirwamo, kandi buri muntu wese ndasengera ubugingo bwe muri iyi minsi. Uyu mwaka urabugoroshye, n'undi ugiye kuza urabuga uzagoroshye. Uwiteka akambwira ngo ibintu biciro byinshi ngo bigiye kurira, ngo mbese bigiye kurira, ngo mbese muzabigenza gute? Uwiteka akambwira ngo mbese bamwe bari kurira ngo za mituweli ngo ibiciro bikaba bivuyeho mukarira cyane, kandi andi ari Uwiteka nari bimenyetso Uwiteka ashaka kubaha. Ngo mbese abandi bakishima ngo ni uko, abandi bakishoboye akavuga ngo mbese tuzakubaha. Uwiteka akambwira ngo nimuhanga amaso mu ijuru ngo mukiranukire imitima yanyu, ngo mwihanga ku by'isi rero, ko Imana niba afiteho kwera konyine ni mwiswe imitima yacu kandi mwihana. Iyo wamusambanye ihane vuba, ko warabwiye ngiye kuza kwandagaza, ni Uwiteka ubivuga. Uwiteka agiye kuza kukwandagaza, kandi akwandagaza kwazakwandagaza nawe. Niwe wa musirikare wo ku rugamba, nakubwira ngo uhanga amaso mu ijuru rero, nakubwira ngo senga cyane. Uwiteka niwe ugufite ubushobozi, niwe wakureze kugera ku byare ku rugamba. Yewe nakubwira ngo humura rero, ndi kumwe nawe. Yewe Uwiteka kora Imana, Uwiteka ndi kwa guceceka. Uwiteka yambwira ngo vuga cyane, ngo mvuze impanda, impanda iravuze, impanda iravuze, ngo mvuze impanda, ngo mvuze impanda. Nakubwira ngo Uwiteka mbabara ngo ne uceceke kare. Uwiteka yambwira ngo vuga cyane, kurangurure. Uwiteka akongera akambwira ngo mudeba hirya hirya no muture hirya no hino, ngo buri muntu wese uzamusura, kandi ngo buri rugo rwose azarusura, ngo buri muntu wese azahemba icyo yakoreye. Uwiteka akambwira ngo mwe baririmbe muririmbe, ngo musengero zanyu ngo kugandebemo ndebe abana b'abantu ku rusengero, ahubwo mwabona amatwi ihene uko ikimuza kiranuka kugira abawe, ariko si isengero zose. Uwiteka akambwira ngo deba de ngo mbese abenshi ngo navuna hirya no hino, ngo navuna abasilamu hirya no hino, navuna hirya no hino, ariko abasilamu bakavura abenshi bakabasha gukiranuka. Yemwe barakora ibyagenze gute?
man witeka kabwa ngo ya umupadi ngaba abayihaye imana ngo cyane cyane abapadi cyane cyane n'ababikira ugasanga abapadi bari gushaka abandi bagore bakabyara ngo kandi batari baremereye imana ngo ntibazigira bashaka ahubwo nayo witeka kabwa ngo akajya kubabazwa mukora umupadi yabyaranye n'umugore ibyo bintu witeka arababaye cyane witeka kabwa ngo arababaye ngo ndetse no muri gaturiki izahanyura ngo nta dini na rimwe izasiga kandi ngo midugudu n'imini cyane cyane nka DPR gisengero ngo zibaye nyinshi witeka kambwira ngo zimwe nzanorisenya ngo zimwe nzabisenya ngo bamwe bahubakira batishoboye kandi ngo impunzi zibaye nyinshi ngo nimusenge cyane rero ngo witeka ni we wenyine ubafiteho ubushobozi ngo niwe uzabakiza witeka kambwira ngo ariko nirongere mbibutse ati mwitegereze ngo mwitegereze imigezi ndi migezi mwitegereze imigezi ndi minini mituri ngo mbese iyo migezi imeze kimwe witeka kangwa ngo imigezi ngo si imeze kimwe ngo ariko yose ngo mukabona amazi ngo ni meza kandi atari meza ngo amazi yose igaranduye ngo uko yitegereze iyo migezi ngo minini mituri mukibwira ngo yose ni meza kandi atari meza witeka kangwa ngo niko yitegereza n'abantu bayo ikaba itegereza n'umuntu yiremeye ngo igasanga buri muntu wese yaranduye mu mutima we ngo nta gukizwa kurimo ikambwira ngo ngariko ngo zemera ngo dore imisozi n'imwe ngo narafunze ngo zakanyarira ngo zabigukwa hehe na hehe ikambwira ngo zandabirambira ngo mbese nafunze ngo mbese muri gusenga ngo mbese muri kunyamaza mu misozi ikambwira ngo ni njyewe wabishatse rero ngo nimukurikire Yesu wenyine ngo nimumukurikire kandi mumwerekeze imitima yanyu ngo niwe wo kwera wenyine ngo niwe ufite ubushobozi ikambwira ngo harimo umwana w'umuntu jya umushyiraho inyama yimushyiramo ubugingo bwose bushoboka ngo ariko yavuye mu mwuka ngo umwana w'umuntu ndashyiraho ubuhanga ngo ariko bikananirana ngo bikarangira aho mujyanye kumushyingura hirya no hino ngo mbese yaba abaye umwanda mukamwanda yavuye mu mwuka ngo igihe mwese muzaba wabaye umwanda ngo mwese nindi muzahungira hehe igihe inzara ntibarekeye dore na benshi ikintu gikirenze ngo ariko ndagarutse nje kubereka mu maso yanjye dore murwanire ngo buri muntu wese azanabaza buri muntu wese azanabaza ahantu kandi ngo buri muntu wese usize abandi ku mwuka ko nabahaye igihe cyo gukiranuka nabahaye igihe cyo kwihana ngo ariko igihe cyo kwihana kigiye kurangira ngo mbese kigiye kurangira ndetse n'abahanuzi bagaceceka muzahungira hehe dore abenshi bangize abapfumu bakaba ngo reka njye ku muhanuzi runaka kandi ngo reka njye ku mukozi runaka ngo mbese mwabagize abapfumu kandi igihe cy'ubupfumu kigiye kurangira witeka kangwa ngo buri muntu wese ngo nasenge ku giti cye buri muntu wese nasengere mu icumbi cye buri muntu wese nabamagare nzamubona ndi imana imana ikambwira ngo nimbwire ngo cyane cyane n'abasore ngo ugasanga umusaza ngasaba yishoreshe ngo nzamubabare witeka kangwa ngo mbese ninde ninde wambonye ku ntebe y'imbabazi ninde wambonye nicaye ku ntebe ninde wahambuye ngo usibye ibyo abana b'abantu bibwira witeka kumbwira ngo ni umurota wa nyuma wo kwihana igihe cyo kwihana kigiye kurangira rero kandi ngo nimukiranuke imitima yacu ngo nimukiranukire imibiri yacu yego uwiteka kuri imana ishobora byose nta kindi imana ibashaka ngo gukiranuka uwiteka akambwira ngo nimuve mu byo murimo uwiteka akambwira ngo nimwibuke zawe igice cya 50 ngo dore nje kunyenyeye umuriro kandi nje niteye umuyaga ngo buri muntu wese azambara muri iyo minsi uwiteka akambwira ngo mbese amamodoka imodoka nyinshi zizahagara ngo mbese ngiye guhagarika indege ngo ubushyuhe nazihagaritse mwanga kumva ndetse n'abaheze n'ibimenyetso mwanze kumva mwanze kunyiranukira ngo ariko nje kuzihagarika nje kuzihagarika ni uko ukina mu perezida uzibeshya akavuga ngo indege ntizigende mu gihugu ngo buri mu perezida wese azaba ngo nta ndege ashaka ngo kandi ngo ibyorezo birashe ngo haje ibyorezo bitandukanye ngo bimwe bazabibyita amazina kandi abenshi bazabyita amazina kandi n'amazina bazaba bafite ariko ibyorezo birashe ngo mbese bitangiye mu mahanga nk'amwe bikaba bibasohoreyeho bizahungira hehe narababwiye ngo 9 ngo ndaje imyaka 20 irashira ngo ariko iri ngiyo dore nzayikuba dore inama nzayikuba ishuri zingira muri 6 ngo buri muntu wese ndazakeza umushyitsi ngo mbese ndi gutegura abaririmbyi ngo yaba mu misozi itandukanye ndetse na za Kigali zahagera ikambwira ngo bajya rubafu ngo nimusenge cyane ngo mbese abenshi mwiremeye mwasize isengero mu mago mugasi mukubaka isengero gukizwa kwanyu ni ukuhe ikambwira ngo buri muntu wese
nuko gusengera uturagiro nuko gusengera mu za rusenge kuganira ngo arusenge kuita imoti cyane nuko kila gusengera gukina abana bajye bazaba n'uzasigara azaba n'umwana wayo ubatse urusengero nuwo mwana uzaba wavutse muri iyo minsi kuko azavuga ngo nakusengera urwa yuruhubatse uwiteka akavuga ngo rero nimuve ku giti ngo nimumukurikire muve muhanga amaso mu ijuru ku uwiteka aravuga ngo nimuhanga amaso mu ijuru nimumukurikire kandi muhanga amaso mu ijuru uwiteka mukwije imitima yanyu hari icyo uwiteka azakora kwihana kwanyu uwiteka akavuga ngo impanuka zibaye nyinshi ngo mbese impanuka zibaye nyinshi mu mihanda ngo mbese ngo gukiranuka kwanyu ni ukuhe ikambwira ngo abafite amamodoka ngo nimukiranuke ukurikire Yesu wenyine cyane cyane ngo za Kigali ngo cyane cyane za Ruhengeri cyane cyane za Gisenyi cyane cyane za Gitarama cyane cyane za Kibuye ndetse na za Rusizi ikambwira ngo uyu musengere ishyamba rya Nyungwe ngo kurindane kandi irinde kandi igiye gusohoka kandi ijuru iri gutontoma cyane ikongera ikambwira ngo nirindangurure kandi mvuge cyane ikubwira ngo Uwiteka hari akabwa ngo mvuze imanda ngo mvuze imanda ngo atazagira ngo utazire gusa ngo atazagira ngo wire gusa ngo asigaye abwiwe kandi yarabwiwe ikambwira ngo abenshi ngo abanyamakuru benshi ngo bikurira ku giti cyabo ngo benshi ngo bagiye kunyongwa ngo mbese bagiye kunyongwa ngo abenshi bakajya kubatsindira mu mashyamba abenshi bakabaterera mu migezi abandi bakajya kubafungira ahantu batazi abana b'abantu ngo mbese muzakizwa n'iki cyangwa ngo buri muntu wese ukora ku giti cye w'umuhanzi cyangwa umunyamakuru ngo nahanze amaso mu ijuru ngo Uwiteka ngo niwe ufite ukuntu uzabarinda Uwiteka niwe ufite ukuntu azabarinda ikambwira ngo yewe wakifite ngo mbese muri wewe mu bayobozi banyu mukambwira mu buri bose mwakiranire Uwiteka Uwiteka nawe ariko washaka akabashaka mu muriro akababura ngo mbese mwakiranuke hakiri kumara Uwiteka agiye kwishyura ngaje aje akenyeye umuriro kandi uko akenyeje ngo nta buri muntu wese azamurebesha amaso Uwiteka akavuga ngo nimwibuke nimwibuke za Gisenyi na za Gitarama igihe byari bikomeye kera rakare ngo umuntu ngo atava mu icumbi atava mu rugo kwe ngo ariko ibyo bintu murabyibagiwe ikambwira ngo ngo buri muntu wese ngo yabaga ari mu nzu ukavuga ngo mama nimwize iki ukangiza nka warandaramutse ukaba icyo kurya ngo muri iki gihe Uwiteka akabarinda ngo bamwe yarabarinze ngo ariko abenshi banze kumva Uwiteka akabwira ngo ngo nimwibuke rero kuri izo tariki ngo mwibuke 94 ngo birongere biragarutse kandi ngo ntako bizatinda Uwiteka nikambwira Uwiteka akabwira ngo yewe yewe bajya Kibuye yewe bajya Rutsiro nimuhanze amaso mu ijuru yewe bajya Rusizi muhanze amaso mu ijuru yewe bajya Ruhengeri mbese muri aho nimwibuke Ruhengeri byari bikomeye za Gasizi mwibuke ku mashuri yewe kambwira ngo nibwire bajya Rusizi kambwa ngo nimbwira abanyaruhege kambwa ngo nimbwira abanyemwe abakeja biho kuzamukamira muraho kambwira ngo nimbibutse nimbibutse ku gasatere ka Gasisi mwese muribuka ntibyahabereye gusiga kwazi ni ukuhe dore Uwiteka ari kurira amarira benshi ngaragarutse rero ngarugara hateye ndasabye umuriro kandi ngo uzamubonesha amaso ngo mpamvu gukiranuka icyo Uwiteka abwira Uwiteka akavuga ngo ni nkomeze n'imanda iravuze yewe Uwiteka nimungize umusenge cyane Uwiteka akavuga ngo nimusenge cyane Uwiteka akavuga ngo nimusenge cyane kandi ngo mukiranukire Uwiteka ngo nimwihane igihe cy'igihe ngo nimwihane n'igihe cyo kwiyanakira hasi ngo nimwihane rero icyo Uwiteka abashaka reka dusenge Imana icyo Uwiteka ashaka ni ugukiranuka imitima yawe ni ugukiranuka yemwe muntu ufite uburwayi mu bitaro nakubwira ngo humura rero dore warangije amarira menshi Uwiteka niwe agufiteho umugambi kiranuka senga cyane ukiranuke kandi wihane wihanire kureka ndikubwira indwara ngo reka senge Uwiteka akambwira ngo nindangure ngo nimbwire abarwayi ngo ari hirya no hino ngaba mu bitaro bya Kigali bikomeye akambwira ngo yewe umurwayi ka senge nakubwira ngo humura rero Uwiteka niwe agufiteho umugambi Uwiteka niwe agufiteho umugambi niwe uzagukiza hanga amaso mu ijuru kandi ugukiranuke ngaho ujyanze ku gitanda ndarakuzi kandi iragusobanukiwe kabwira ngo yewe muntu bagahaye tarasukiri bakaguha tarasukiri kuri ku gikigasi nakubwira ngo humura Uwiteka azagenda imbere ariko ngo ubashe gukiranuka uve mu busambanyi urimo ujyanire kureka Uwiteka agukiza ubwo bugwayi arabuzi kandi arabusobanukiwe
Uwiteka uri Imana nyamara urashoboye data wa twese nyiri ijuru n'isi icyo umbwiye nyagasore Imana nicyo maje kugeza ko hatuye isi kandi uzabasha kumvira agakiranuka akava mu byaha akava mu busambanyi akava mu burozi akava mu byo arimo akabasha gukiranuka agakoreshwa mu mutima uzamubabarire harabamana harabarwariye mu bitaro turinda bakweretse ndetse n'abagiye gufungwa ndetse nawe ugiye gukura muri gereza urabazi kandi urabasobanukiwe uzabakure muri gereza wabakure mu irambo ubakura mu mbona ko tuzagushima izina ryawe n'iryubaho mana harabari gutaka za kigali za cyashika bagwaye ubugwayi butunguranye ariko ndasenze cyane ko uri imana ishobora byose kubakiza n'ubwawe hari abadamu bagiye kuba ari kubakwa hari abadamu uri gutaka mu nda bakaba babazwe abana babo ukaba batarabacyura bamwe na bamwe ndabasengeye cyane ubaye kwihangana mu mitima yabo nabo bahaye abantu bantu babashe kubacyura bagire mu macumbi yabo ko rishoboye byose ndacyakunanira nabo bazagushima mana uri kureba mu nsengero ariko ureba abana b'abantu ukabonamo amatwi y'ihene ndasenze cyane ubere ku matoro hirya no hino ubagereho mana bahe gukiranuka imitima yabo bacishe bugufi bakiranuke kwa benshi binjira mu busambanyi akavuga ngo uracyari kuneye imbabazi kandi nta mwana w'umuntu urayibona ndasenze cyane kuko barakiranuka mu macumbi yabo hirya no hino nabo bapfukama mu mihanda bakabasha gukiranuka nabwo tuzagushima izina ryawe ni wowe nyagasore Imana uhindura umwana w'umuntu kuba wamusiye kuri iyi si kugira abashe guhinduka ariko twebwe ntabwo twabasha guhindura umwana w'umuntu kuba nk'imana wowe wabasha kubahindura hari abo wahaye ideyazi b'abahanuzi mana hari abenshi b'abajyama hari abenshi bahanura witeka bibera mu busambanyi hari abenshi bahanura bibera mu bisururu ndetse no mu nzoga abo bose urabazi kandi urabasobanukiwe mana hari abakijijwe nabo ukomeze ubafatishe ukuboko kwawe k'ubugingo dore mbashyire mu biganza byawe komeze ubiyoborere nk'imana bakomeje bavuga ibyawe turasenze cyane rero witeka nyagasore hari benshi witeka mana mu nsengero bagize ubucuruzi urabizi kandi urabisobanukiwe ndasenze cyane ko uri imana nyamana bashatse ubutunzi mu nsengero abandi bakacururiza mana ibyo byose ubyitegereje wumva ufite agahinda kenshi cyane warambwiye ko uwiteka nyagasore isengero bazigije no mu isoko ariko ibyo byose ufite agahinda kenshi igihe uzahururutse uwiteka nyagasore abo bose ujye ubababarira kuba batazi icyo bakora ndasenze rero mwinginga uwiteka ndashobora byose natwe dukomereze amaboko nubwo tuvuga ibyawe uwiteka dutuye kuri iyi si abenshi nyagasore Imana badusubiza mu byaha ariko turasenze cyane uduhereze iby'ubwenge bwe muri iyi minsi kubera uru rugamba dufite ni urugamba rutoroshye uru rugamba twambaye witeka twambaye umubiri data twese ibyo tubonesha amaso natwe tukumva turatendebutse natwe twambike imbaraga duheze iby'ubwenge bwe muri iyi minsi kuko Imana ishobora byose niwe utanga ubwenge niwe utanga imbaraga ndasenze cyane buri muntu wese ndamusengeye utuye kuri iyi si nawe ndamusengeye amerika n'uburayi ndetse na za kongo nazo ndazisengeye cyane nta gihugu na kimwe uwiteka mana utabashije kuvuga izina ariko amazina yabyo urayazi kandi urayasobanukiwe ndasenze cyane nabyo ubyiteho data wa twese wo mu ijuru ko uri imana nyamara dore iki gihugu mana dore cyateyemo abajura batandukanye uwiteka nyagasore mana bari abajura ni wowe wabahindura bakava mu byo barimo ahubwo bakagukurikira bakaguhanga amaso mu ijuru kubera niwe ufite kwera wenyine dore uwiteka nyagasore mana dore ndi umwana w'umuntu dore nambaye inyama n'amaraso ibi byose bizabura bibure kandi umugaragu wawe dore ndi umuhungu wawe data wa twese wampamagaye mu bihe bikomeye cyane imiryango ntibasha kumva ijambo ryawe ariko ndasenze cyane nabwo uyiteho uzumva ubu butumwa uzumva aya magambo uwiteka mana uvugiye kuri iyi cano kandi umugaragu wawe nawe ujye umurinda kubera afite urugamba rutoroshye ndetse umuryango we n'abana we n'umudamu we uwiteka nyagasore mana ujye ubarindira mu icumbi kubera uri imana ishobora byose ndasenze cyane ndashobora byose uzamurinde igihe uwiteka mana kiri imbere ze uzakimurinde uzamurinde akagambane kubera uri imana nyamana uwiteka nyagasani marayika mana ndashobora byose uko azatambuka nawe ndata twese ujye utambukana nawe kandi ujye umuha uburinzi bukomeye dore uwiteka mana ndashobora byose yemeye kwitanga kugira kuri umurimo wawe kandi uzawumuhembere ndata twese mu ijoro iryo muyaga uzawuhushye ibyo byose nabyo ujye ubimuhembera kwakora akazi katoroshye
Uwiteka adashobora byose ko uri Imana nyamara kandi urashoboye ndakikunanira. Dore ngiye gutuza ariko ntutuze. Data twese mu ijuru Imana uzabikore kwibahisha ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Jean Claude. Karame. Uracyari ku murongo. Ko kubutumwa mbonye butangaje. Yego. Burakaze ubu usanzwe wari usanzwe uvuga ubutumwa witonze ariko noneho ndumva uri kuvuga wirukanka cyane wagira ngo bikwestayemo habe no umva uramutse ubuvuze uko wabuvugaga bwavamo igihe kinini icyo bita watch time yego ahubwo yego yabyenze bitumpamagaye igitaraganya nijoro nge naringize ngo ahubwo hari ikibazo ugize niyo mpamvu nanjye mpise nkwitaba muteka ari kumbwira ngo nimbutange vuba mbutambutse nawe nago wari worohewe ariko nago wari worohewe atahubwo wantindiye ahubwo wamenyeye ubwoba rwose ndakurahiye rwose nanjye nanjye bumvushijwe ngira ngo nimvuge vuba vuba nindivuge ngo Imana igiye kuvuga reka tubwire abadukurikiye kuri YouTube channel ntuyobe yoboka Yesu 2023 mbibutse yuko weho turi kumwe ku murongo uri Jean Claude hategeka Imana wa muhanuzi bamenyereye njyewe nitwa Steven reka umuntu wese uri bwumve iyi video afite ububasha bwo kwishyira kuri YouTube channel ye ashobora kuba afite channel iyo ari yo yose reka dutange uburenganzira bwo kuyidownloadinga abayishaka bakayishyira no ku yandi macano kugira ngo ubutumwa bw'Imana bwamamare bugere kuri benshi Jean Claude hari ikibazo babikoze gutya nta kibazo reka rero tubwire abari badukurikiye kuri YouTube channel ntuyobe yoboka Yesu 2023 reka tubabwire ngo turabishimiye kandi turabakunda cyane bye bye kushyira na nomero ya telefone vuga nimero yawe ntacyo reka nyivuge yanjye nawe uravuge yawe yego yanjye ni 0780570573 cyangwa se 0782980576 iyawe washaka kunyenera kumpamagara yamamagara kuri 0795512112 sawa Imana ikomeze igirire neza buri wese kandi buri wese uri bwumve iyi video Imana imutabare kandi nutarayumva Imana nawe imutabare sawa rero Jean Claude ugire amahoro y'Imana reka dutandukane muri studio kandi Imana iguhe umugisha urakoze cyane.